Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murira ndetse na Cyuza barabaramutsa. Naho abo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Senyanzi. Koko mbere na ere nkorora koko ntabwo nyumva. Kumana yanjye. Ese ni wowe kivu? Ewa ni njyewe. Byagenze bite se ko mbona wifubitse ibintu byinshi ukangana nka bushorishori bwa Karisimbi? Ewe nyanze. Ntabwo nzi ko uri buze kuvamo kuko ubu ndabona ibyabaye rwose byabaye ibindi bintu. Ngaho banza wicare ndicara hano ubundi umbwire rwose uko byifashe. Gusa nkubikinisha ndabona urwaye. Ndakumva. Ndarwaye. Sinzi ibintu numva binyubuka mu mutwe. Nagenda binzengurukamo bikamfata umubiri wose. Pole. Nayo nkora yo yatumye neza meneka katuza. Pole ni ukuri. Ngaho nyine tuza umbwire ubufasha ukeneye ndebe ko ari cyo nagufasha. Ariko kandi ugomba no kujya kwa muganga. Kuko rwose ukeneye ubufasha bwisumbuye. Rwose icyatumye nkuzindukira. Gusa utune n'utumutwe n'inkorora kuko nawe rwose urabona ko ndembye. Kuremba byo rwose sinabishidikanya urarembye vuba. Ariko natwe nk'abajyanama b'ubuzima ibyo tugomba kwitaho. Mbere yo gutanga ubufasha bw'ibanze. Nyirazi. Karame. Ibyo mwitaho byo rwose ibyo ari byo byose ariko ubanze wamena utunini n'imirire. Numva ntazi uko rwose ndi bugende rwose. Nakora ku ibara. Maze nabi. Umura ndagufasha. None se kivu. Karame. Ukoresha ubuhe bwishingizi mu kwivuza. Yewe se. Yewe. Kuma ruko nta bwishingizi ngira. Kuma iki? Nta bwishingizi ngira. None se koko impamvu iki utuma nta bwishingizi ugira? Ese uba mu kihe cyiciro cy'ubudehe? Ubundi muri rusange ntabwo nakundaga kurwaragurika. Ariko kivumbi rwose nukajya unsetsa. Nakubwiye se ko iyo umuntu agiye kurwara bimuteguza. Ureba uburwayi ubona ubu ngubu ndi kubuterwa no kuba rwose narahinduye agace nari ntuyemo. Naho ubundi rwose imbeva muri kiriya kiyaga icyo cy'amatovu nicyo kigiye kuzansahaza n'ubundi nari muzima. Yewe reka tubireke ibyo ngibyo by'ubwishingizi. Ahubwo mbwira hari agakarita wakingiriyeho covid-19 ufite? Nyamara nawe rwose urimo kungora uze koko kubona mbyutse rwose nihuta ngasiga ibyangombwa byanjye ubu ngubu koko nibyo byatuma utamfasha koko kuko ntazanye ako gakarita. Ubwo tugatumye umwana aho ucumbitse ntiyakabona cyangwa kivu wasanga utarakingiwe korona? Nyine ntabwo nibuka neza aho kari. Ntabwo nibuka neza aho kari. Kivu mbwira ukuntu utinyuka ukava Cyuza udakingiye korona. Umuntu w'umugabo nkawe. Mbara nkubwire ukuri kwanjye rwose. Nguteze yombi. Ukuri kw'Imana nubishaka kuramfasha cyangwa wenda ubireke. Ukuri rero. Ukuri bimeze. Ibyo rero ndabikunda cyane reka ubimbwire. Yego. Kuko bituma nanjye buriya rega nkora report yanjye neza. Ibyo navugaga. Nyine njyewe kivumbi ubona. Kuva nabaho nta muntu wacu rwose nigeze mbona n'umutsi n'uyu n'umwe akingirwa. Nta rukingo urwo arirwo rwose rwigeze rutegera iwacu kandi nta n'ikibazo twagiraga. Rwose twari tubayeho neza twemye. None se kivu mu by'ukuri mbwira impamvu ituma mudakingirwa mu muryango wanyu mwese. Twebwe kuva tukiri abana batubwiye ko inkingo rwose ari uburozi bw'abazungu ndetse ngo zigira ngo n'ingaruka nyinshi ngo ku muntu ngo nyuma y'igihe runaka ashobora no kuba ikiremba. Oya. Kivu, ibyo bintu byose umuryango wanyu wishyizemo ntabwo ari byo. Ahubwo buriya inkingo nibwo buryo bufasha umubiri wacu kugumana ubudahangarwa ku ndwara zimwe na zimwe. Ese ko ntacyo twabayeho. Iki? None se reka mubaze Kivu. Ubu twabwirwa n'iki ko atari korona koko yagufashe? Ugiye uza kuba warakingiwe wagira ngo ibyo bicurane n'inkorora hari ibyo wari kubutaka. None se ubu abarwaye bose ni uko batakingiwe? Nyiranze, urahamo utunini cyangwa natwo? Nyiranze, reka nkubwire nagukundaga ariko nimba ariko wigenda agaruka turangiza nimba ibyo byo kunyingiza ko korona virusi ya 19 ari wo mugambi wawe urabeho bayi njyewe ntuzongera no kumbona. Yego kumana n'ubundi ndagira ngo mucishe make tuganire nyamba yacu cyuma kuganira mu matsinda niwe wihagaritse ijya mbere niwe wihagaritse twumva ijambo rya yabesi
Rukwangara rakoze cyane kumpa ijambo. Ndagira ngo mbanze mbashimire mwese uko muri hano mwakoze. Na magambo menshi rero mfite usibye nyine ibyishimo dutewe no kuba nyine uyu muryango waribarutse umwana. Ndagira ngo mubanze mumere Imana icyubahiro kandi aba babyeyi nabo rwose mubahamashi. Muri make rero ndagira ngo mwese murabizi ko kabanya nari mushiki wanjye mu muryango wandekezi. Ni umuryango mugari ariko nanone uho rufunguye twifuza gukomeza kuwagwa. Uyu munsi rero twakoze icyo umuco dusaba kandi uteganya twaje kubahemba. Twabazaniye igikoma cy'umubyeyi kandi rwose mukomeze mwonwe muzasubireyo ntamaho. Wajya buretse ariko nashyiraho agakeregeshwa kanjye. Yego ibintu muri nabyo ariko mubyara bo mushoboye kurera nako gasigaye kajyaho. Ijambo ryanjye rero urebye nkaya besi ryari ryo ubundi murakoze murakarama. Tugwa maze buce Rwose yabesi arakoze kutugezaho ijambo ryiza rwose rya kibyeyi. Ndagira ngo rero tudatinze mpite nakira umusaza rugwe mu rugo rwe anyira urugo sibyo abanze yakira ijambo ryiza rya yabesi. Ubundi rwose dukomeze tugubwe neza. Oya yabesi rwose yabesi bamurambire rwose arakoze cyane. Uyu mukomeze musome rwose ngo nta kibuze hano se muri uru rugo. Nawe bakongere rwose. Maze rero ndashimira rwose umuryango wa Yabesi waje kuduhemba uyu munsi. Nabibonye ni bo batyuje iki kirori. Niko ariko by'umwihariko ndanabashimira uburyo batubaye hafi yabo mu gihe umugore wanjye yari atwite. Ndetse yemwe no mu gihe yari akimara kubyara umwana amaze kuvuka tukiri kwa muganga. Rero nkuko yigeze kubikomozaho umwana rwose aherutse kugira ikibazo gikomeye. Nta nubwo natinya no kubabwira ko cyari kigiye kumudutwara da uretse Imana yakinze akaboko suri kugira ngo ntikari kabaye. Uretse ko ubu ngubu turi mu byishimo ibyo simba itindaho. Barabizi nababigizemo uruhare kandi nabyo murabizi. Ariko kakanya nyine Imana yatwemereye ko tuba turi kwishima. Dore mama bameze neza n'umwana aronka nta kibazo rwose. Ubundi rero hasigaye n'ikirori mukomeze mugubwe neza dusangire iki gikoma ya rwose umuryango wa Yabesi watuzaniye kandi umuco ntugacika. Musome mucurure rwose. Ariko kandi avuze murakumvise ngo dukomeze tugire dute ahubwo rugwe rwose arakoze nimwongere amashyi. Ariko reka mbaze igihe urukwangari yabaye gusangiza amagambo kuva ryari koko none se urumva atabizi. Nigeka waranza kujya bya kuri ya mafaranga n'abandi bakondeje bakajya kubafasha mu bisanzwe y'uburi kitsebera abamu. Ye no mubiro. Uranga kujya ryo sha. Ariko rero nange ndasaba ijambo niba atari kubarugoye. Hoya rwoze n'ukurugoya naze. Murakoze cyane. Nange rero ndunga muri abambanjirije kuvuga ishimira Imana yaduhaye umwana akabaho kandi akaza ari umwana mwiza ubereye umuryango. Yego rwoze. Ni Imana yaduhaye. Ariko kandi tugomba no kwibuka ko kera aribwo bavugaga ngo hari Imana. Ubu ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ariko bimeze rwose umwana n'uw'umuryango. Nibyo byo. Ariko igikomeye muri byose ni uko ababyeyi aribo bafite inshingano zo kumurera. Bakamukuza kandi bakamuha ibyo akeneye byose. Nkaba rero mfashe aka kanya kugira ngo mbagayire bamwe muri twe. Basigaye bavangira inzego z'ubuzima bagakwiza amakuru atari yo agamije guca intege abantu no kubangisha akamaro ko gukingiza. Kwanga gukingiza umwana ni ukumuroha, ni ukumutegurira urupfu. Nimureke tubyirinde kandi twibuke ko umwana atari uwa nyina gusa, ahubwo na se agomba kugira uruhare muri gahunda zose zijyanye no kumukingiza. Nta gutegereza ko umujyanama aza kutwibutsa kujya gukingiza, ahubwo nawe ubwawe ugomba kubizirikana ukamenya ko igihe cyageze. Ariko shuraka icupa rwawe ngo bituma abantu ese nimureke nkomeze ubutumwa n'amacupa bigomba kujyana. Waba waracikirije inkingo z'umwana hagati kubw'impamvu runaka ugomba kugenda bakamukingiriza atafashe.
Uwaba rero yumva ko duhuje imyumvire akaba yaza tukifatanya mu itsinda dushaka gushyiraho ry'ubukangurambaga bugamije guharanira ko buri mwana wese ahabwa inkingo zisabwa kandi ku buryo busabwa ijambo ryanjye ryari iryo murakoze dore umbyo vuga rengo ntiyango nayacuma ko nayacuma ibisuku tubihiriza gasuru koko ariko se none uko numva bobi yawe yakamejeje byagenze bi Nyefe nibutyo nuri kumva uri hafi rugo Nyesa ku buryamo ka cyane bidasanzwe Cyane ho Mira rero Nuburyo bumwe bwo kwirinda Ndetse no gukangumusha aho yaturuka hose Mbaramu bwire Njyewe urwo rusaku rwayo ni rwo nanga pe Tuzi ko dufite umwana muto yakwiruka Nyine niyo mahirwe yawe Ni kwa nta ruhindu ufite hano Rero papa zabaye byo nkubwira Uruhinja rwo rurakenewe hano pe Uno uyu muryango rurakenewe rwose by'umwihariko Bidaza Ubusingamba twafashije ngo ndutejutseho Aha Yewe Reka twifatire ifunguro ibyo tubirekera Imana Uvuze iby'abana Ibu kuna nina nziza retse kumbaza Ibintu bijyanye n'inkingo z'abana bacu maze nkarya indimi Yagoma Apa papa zaba uzi ko nawe ntacyo witaho Umva rero nkubwira ubutaha nimwo njya no guhura Uzamwishongoreho umubwira uti abana banjye bahagaze neza kuko buri ubona abana bacu twarabakingije inkingo zose kandi kugihe narukurikiranye akoze ubu kuki utamuye ngo tujye tujyana mu gihe hajyaga kubakingiza koko aha ariko ubundi bwo ugomba kujya umperekeza pe reba nta kuva nabyara Zakariya nagiye nsubirayo izi nshuro zose ku byumweru bitandatu ku byumweru icumi ku byumweru cumi na bine izo nshuro zose wagiye utanze ngo iki Reka ntabwo ndarangiza urugendo rwose kuko mujya nasubiyeho ku mezi icyenda nuko ndongera nsubiraho ku mezi cumi n'atanu gitangaza noneho ndakwemeye pe burya rero niba uzi ubwoko bw'inkingo zose mbahoye igitangaza uzigiye bazifatira mbere yo kukubwira igihe bazifatira uzi ko buriya Zakariya yaza kuba nka zabayo ubu yagombaga kujya gufata urundi rukingo rw'inkondo y'umura Inkondo y'umura? Kandi narwo akazaruhabwa inshuro ebyiri hanyuzemo amezi atandatu hagati y'urwa mbere n'urwa kabiri Inkondo Ahahahaha Ese kiti Neza si ibyo? Uba wese ubu ntazi Uri igitangaza pe Kubasha gukurikirana inkingo zose z'abana bacu Akoze inkondo y'umura y'ubungubijemo ibitego Apa zahabwe bako Abakobwa bageze muri ya myaka nyine bahabwe urwo rukingo ebyiri ndetse Nangeze ngo naza kare zarufata Umva nkubwire N'urugendo ruba rutoroshye Bisaba ko habaho gufatanya hagati y'abashakanye Cyane cyane kwibukiranya gahunda y'umunsi w'ikingiza Uko ni ugora na burya Nani sogo Iyo uza wenda nko kwibagirwa umunsi Umwana byari kuba birangiye buryo pe bakarekera Oya rwose Ahubwo nyine iyo bagiye umunsi Icyo gihe umwana ajya muri gahunda y'abacikirijwe Akagenda akabivuga Nuko nawe bakazazimuhiza izo yagiye arenga Neza akajya kumugereka Tuba byoroshye noneho Kuburyo n'ababyeyi batakwiheba N'abandi baba barishe gahunda y'ikingiza Numva baba bagifite andi mahirwe Ibyo nibyo Ariko kandi bagomba gukurikiza amabwiriza Ndetse bakubahiriza n'amatariki aba ari ku gipande cy'inkingo cya buri mwana Nibyo Yewe Nansi Ubu noneho Shingiye ku makuru mpaye meza Wemerewe undi munsi wo gusohokana muri vitamino bar Nibyo Ukazongera nyine ukumva uko mucoma wahakora neza Ntiwumva sheri merci we Ndishimye cyane pe Nishimiye ubwo butumire bwiza Ariko ndabona umeze nk'umuntu ufite icyo ashaka kumbwira dansi Nyine nashaka kukubwira ko ugomba kwitegura nyine ukazamperekeza kwa muganga mu minsi iri imbere Kwa muganga mu minsi iri imbere? Nonese dansi Ubwo ibyo bintu utinyitse kuvuga aya masaha bisobanuye iki Nyine buriya nk'uko nabivugaga haruguru numva iyo twita agomba kujya kwa muganga ndetse hari inkingo agomba nyine gufata ku gihe kugira ngo abungabunge ubuzima bwe n'ubwo atwite Dansi uyu ni wowe uri kuvuga ibyo
cyangwa n'undi muntu papa zaba rwose nigiye mamaza bayo uri kuganira hano nta n'undi uhari kandi wigira impungenge z'ibyo ndi kukubwira none se dansi mugore nkunda karamesha bi kuki wakomeje kuvuga ku mugore utwite cyane aho ni waba utwite naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi ni kuri City Radio kuwa mbere igice cya kinwe kigasubirwamo ku cyumweru hose saa tatu z'umugoroba ikinamico umurage muyigezwaho n'umuryango umurage Communication for Development ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije muri RBC